Okay, kabisa nguhaye ikaze ngushimira wowe udutije umwanya wawe kugira ngo ubashe gukurikira ibiganiro Sport News TV tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Yes, ikiganiro cy'umunsi reka tugiharire ibyavuye mu busesenguzi ndetse n'ubushakashatsi nabashije kuba nakora uyu munsi. Nabashije kuba nakwigerera kuri tere ibitekerezo byanyu nagenge ndambisoma gatanu kuri gatanu. Nabashije kuba nakwegera hari muri ikipe ya Rayon Sport, mbasha kuba navugana na perezida w'ikipe ya Rayon Sport uwo nta wundi ni Uwayezu Jean Fidel. Tubasha kuba twavugana ibijyanye n'ibyo mwari mwagiye munsaba, mugenda munsaba ese Rayon Sport ifite iyihe gahunda. Ibyo byose yaje kuba abimpereza, aza kuba yambwira gahunda y'ibijyanye n'abanyamahanga bagomba kuba basinyisha kandi bagomba kuba bazifashisha muri sezo itaha. Ese abo banyamahanga baba barasinye cyangwa baba bari mu gihe mu kuzakinya hano vuba cyane? Ibyo byose yaje kuba abimpereza. Yes, ntabwo ari muri Rayon Sport ndaza kuba nakwibanda, ndaza kuba nerekeza mu ikipe ya Marine Gasogi ndetse n'ikipe ya Bugesera. Yose ayo makuru ngende nyasasengura nyaguhereze gatanu kuri gatanu. Yes, wowe ugeze kuri icano bwa mbere rero cyo gusaba no gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu bigano byose cyangwa ibyegeranyo byose mba nagukusanyirije. Ibyo nibyo mba ngusaba ubundi ukabuduteye inkunga ikomeye cyane. Yes, rero mu buryo bwo kutagutindira reka nsome kumanza twanze kandi kigari cy'uyu munsi. Yes, nta gutinda kabisa, gutinda yabari ukubagana. Reka mpere mu ikipe yabo Ugesera. Yes, ikipe ya Bugesera nayo ikomeje kwiyubaka mu buryo budasanzwe kugira ngo izabashe kuba yatangira imyitozo ifite zimwe mu nkingi za mwamba igomba kuyubakiraho kugira ngo ishezo ubwo izabitangiye izabashe kuhacana umucyo. Yes, yagiye ku isoko rero ryigura n'igurisha ishitura intwaro ikomeye cyane. Uwo nta bindi ni Akimana Musa, azaza kuba yabafasha mu busatirizi kugira ngo bazabashe kuba bitwara neza cyane. Yes, rero indi nkuru iri kuvurwa ni muri Gasogi. Yes, Gasogi rero yaje kuba yatandukana n'umwe mu batoza bayo yari atoza nk'umutoza usanzwe. Uwo nta wundi ni Mbarushimana Shaban, yaje kuba yasohoka mu ikipe ya Gasogi Sport. Ese byaze kuba biterwa n'iki? Ibi ngibi turaza kuba twabikorera ubusesenguri tubaza perezida w'ikipe ya Gasogi nta wundi ni Kenzi, aze kuba yatubwira imva n'imvano y'ukuba basezerera uyu mutoza Mbarushimana Shaban. Iyo ni inkuru tuzabagezaho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Yes, reka nkomereze mu ikipe ya Marine. Yes, ikipe ya Marine rero yaje kuba yajya ku isoko yigura n'igurisha, nayo ibasha kuba yashitura intwaro ikuyara mu ikipe ya Rutsiro FC. Yes, nyuma yuko Rutsiro yagihagama amwe mu makipe akomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda nk'ikipe ya EPR, ikipe ya Rayon Sport, ikipe ya Kiyovu, dore ko ayo makipe yose yagiye ibasha kuba yayakuraho inota rimwe ndetse harimo nayo yagikuraho amanota atatu. Yes, ikipe Marine nayo yayinjiriye imuyibonamo intwaro ikomeye cyane, iravuga ati iyi ntwaro ngomba kuba nayifashisha muri sezo itaha. Uwo nta wundi rero baje kuba bavanamo nta wundi ni Munyurangabo, baravuga ati uyu tugomba kuba tumwifashisha ubwo sezo izaba itangiye. Urumva ko rero Marine nayo ni ikipe igenda yiyubaka hasi hejuru. Yes, abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport amaboko hejuru, mumubwira ati iyo nkuru urimo ugenda uyitinza kandi niyo nkuru nyamukuru y'iki kiganiro cyacu. Yes, naje kuba nakwegera hari mu ikipe ya Rayon Sport mvugana na perezida w'ikipe ya Rayon Sport nawe ndi ni Uwayezu Jean Fidel, mubaza ku bijyanye n'ingamba Rayon Sport ifite. Yanshubije muri aya magambo ati oke, dufite gahunda yo kubaka ikipe duhereye nigora kurenza tugira mu busatirizi Yes, ntago twitwaye neza muri sezo irangiye, ariko ngo turizeza abakunzi b'ikipe Rayon Sport gushyira umutima hamwe ko sezo itaha tutazabatenguha, tugomba kuzabazanira igikombe byanga byakwemera. Ati bagiye badenda batugira ko batujya ati nibijyanye n'amafaranga, ati ukikanya amafaranga turayafite, mwebwe twebwe icyo dusaba ni ukubahereza ibyishimo nkuko mugenda mubidusaba.
Yes rero ngo ikipe ya sport igomba kuba ari ikipe itandukanye Rayon Sport muzi mu myaka ibiri ishize igomba kuba Rayon Sport ifite itandukaniro Rayon Sport itsinda Rayon Sport itwara ibikombe atari Rayon Sport ivugwa ati ifite imyambaro myiza ifite abaterankunga beza igomba kuba Rayon Sport ivugwaho ibikombe yese dore ko n'amafaranga bamaze kugenda bayabona kubwishi cyane Yes rero ntagara ko gusa twabashije kuba twamubaza twabashije kuba twegera abasha kuba yadusobanura mu bijyanye n'abanyamahanga bagomba kuzagaragara mu ikipe ya Rayon Sport ese bazaza ryari dore ko imyitozo iri kubasha kuba yatangira Yes yaje kuba yatubwira ko bafite gahunda yo kuzasinyisha abanyamahanga batatu ariko ntabwo yaje kuba yatubwira nyirizina niba abanyamahanga barasinye cyangwa bafite gahunda yo kuba barabarambagije bakaba basha kuba yatubwira Icyo yabashije kuba yadutangariza nuko umwe mu banyamahanga agomba kuzaba ari umugaridiye dore ko nyuma agomba kuzaza asimbura Kwizera Olivier warangije gutangaza yuko atazakomereza mu ikipe ya Rayon Sport ubwo birumvikana rero nkuko tugenda tubona ikipe ya Rayon Sport kuno ku isoko nigura nigurisha yigenda igura urumva ko abanyamahanga bazaza bagomba kuzaza ari abataka batsinda ibitego Yes kindi yaje kuba yadutangariza rero yatubwiye ko imyitozo uyu munsi iraza kuba itangira ndetse bidatinze cyane bamwe mu bakinnyi batari hano mu gihugu cy'u Rwanda nka Onana agomba kuba yasesekaye kugira ngo afatanye n'abandi mu myitozo kandi agenda dutangariza ko imvune ye yabashije kuba yarangira cyangwa yabashije kuba yakira rero imyitozo agomba kuzaza agatangirana n'abandi imyitozo kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane Yes rero ayo niyo makuru nayo ngufitiye mu ikipe ya Rayon Sport ariko ntarava hano ku murongo wacu reka nkubwire ko police nayo ikomeje kugenda ivugwamo amakuru meza cyane dore nyuma yuko ikomeje kugenda isezerera bamwe mu bakinnyi inasinyisha abandi yegeye ku isoko y'igura n'igurisha ikabasha kuba yazana abakinnyi